Nziza cyane. Inshuti, bantu dukunda, kandi natwe turabizi ko mudukunda, muri inshuti z'akadasohoka, muri abantu badasanzwe kuri twebwe, kuko ntacyo mudakora kugira ngo twishime, ariko natwe nanone ntacyo tutazakora kugira ngo mwishime cyane, urumva? So rero uyu munsi turongera turagarutse, tuje kubereka akandi gace, ngira ngo murakabonye, keza cyane, karyoshye. Andika muri comment ngo "Ndabakunda", ibyo biraba biduhagije cyane, kuko turabizi ko muradukunda, byo nta nubwo twabigarukaho. Ariko buriya iyo byanditse muri comment twavuga uti "Ndabakunda", biba bitwereka ko turi kumwe namwe kandi bitaduca cyangwa se tudacika intege, kubera ko dufite abakunzi benshi. So rero nanone turongeye tugarutse kongera guteraho commentaire kugira ngo muze kuryoherwa, ndetse muze no kwishimira aho mugeze, tunabashimira cyane abakunzi bacu aho muherereye hose, impande zose zo ku isi, amajyepfo n'amajyaruguru, uburasirazuba n'uburengera bwaryo, ndetse no mu ntara ya gatandatu, abadiaspora. Diaspora nimwe mutuma tubona amafaranga, nimwe mutuma rwose dushyira umuceri ku isahani. Muri abantu b'agaciro cyane, ntawabyirengagiza rwose, ntawabyirengagiza. So rero uyu munsi nanone turongeye kugaruka kuganira kuri filime yitwa Urukundo rw'Inzitane. Filime yitwa Urukundo rw'Inzitane ni filime yafashe abantu, twabyita iragenda irabafata koko, ibafata mu mitima yabo. Yes, ibafata mu mitima yabo, bayiyumvamo, nabo ibiyumvamo. So rero kugera uyu munsi iyi filime, nubwo mujya mudushinja ko isohoka gakeya, ariko tuba tugira ngo tubategurire ibintu byiza, ibintu biryoshye, ibintu ku buryo ejo mushobora kuvuga muti Wow, biraryoshye cyane." So rero nibyo tuba twifuza, nibyo tuba dukeneye kugira ngo namwe muze kuryoherwa mu mpande zose, mu buryo bwose, kugira ngo ibintu bize kugenda neza kandi mubyishimire. So rero nk'umuntu wanyu, nk'umuntu ubakunda, nk'umuntu ugaragaza ko ibintu byose ari ibintu bifite agaciro kuri mwebwe, biba bifite agaciro. Akenshi iyo ufashe umwanya ukareba filime ukayirangiza, iminota 5, 10, 20, 30, bigaragaza ko uri umuntu wakunze ibintu kandi uri umuntu uzakomeza kuduteza imbere, natwe tukakugezaho ibitekerezo. Turagira ngo ujye ukuramo nawe ibitekerezo byiza kandi byubaka, byatuma umuryango wacu nyarwanda uzamuka ugatera imbere, kandi tukabana mu mahoro, tukabana mu bwiza, tukabana mu bwisanzure, kuko nicyo Imana idushakaho, ndetse ni nabyo igihugu cyacu kidukeneyeho kuruta kuryana ndetse no n'amatiku. Yes, ibyo ni byo bintu rero twebwe turebaho kuruta ibindi byose. So rero reka ngushimire.